urumva nicyo kintu nari kuvuga meriya aba bahanze bose bari kuzamuka niyo yatwikira kuri platform radio station tabyize mu ruhare ntago twamwumva abantu baraza kumwumva nabo bari gukoresha platform ese abanyarwanda bakoresha platform bakoresha youtube bafite smartphone ni bangahe ariko abumva radio station ni benshi cyane ni benshi cyane rero itangazamakuru rifite uruhare rwinshi cyane mu iterambere ry'igihugu abanyamakuru ahubwo dukwiye kubashimira kuba bariho hari ibintu byinshi badukorera hari iterambere hari n'umuntu ushobora kugenda ukabwira ati umunyamakuru umufata gute akagushima akavuga ati nta muntu wankoreye ikintu cyiza nk'umunyamakuru kandi abo bantu barahari natwe turabazi ngira mvuga ngo tugomba gukora ikintu tugashimira abanyamakuru yewe nawe umuntu uri kutureba abanyamakuru urabize uruhare bagize rwinshi muri iki gihugu mu muziga nyarwanda mu bikorwa remezo mu iterambere ry'igihugu shimira buri umwe wese ukomeje uyu mwuga w'itangazamakuru yego nawe uri kuwiga nawe uri kuwucamo ni byinshi cyane tubona turi kubona bigoye biruhije ariko shimire cyane abantu bakomeje kuwitaho bakomeje no kubamo neza njyewe yari MC Karanga kuri kamera ni haka ejoweringi bisanzwe iri shusho n'ahandi waribona uretse kwa haka ejowa njye yari MC Karanga kipira no cap evan ndavu kabisa ku bantu bose bakurikiye ikiganiro Let's go to the country for coffee and I'm going to go.